Rwanda Convention USA igarukanye imbaraga zidasanzwe. Kuva kuri 4 kugeza kuri 6 Nyakanga 2025, muzaze muri benshi duhurire muri Irving Convention Center i Dallas muri Texas, dusabane n'abandi Banyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda, abayobozi batandukanye b'igihugu, impuguke mu nzego zitandukanye, tunajya ibicu hamwe n'ibirangirire bya muzika The Ben, Meddy, Intore Masamba n'abandi benshi cyane. Yandikishe nonaha kuri www.rwandaconvention.com, utazacikanwa n'aya mahirwe y'imboneka rimwe yo gusabana, kujya inama no gupanga imishinga mu rwakubyaye. Mwayiteguriwe na diaspora y'Abanyarwanda ya Dallas Fort Worth, iyo muri Amerika muri rusange, ndetse na Ambasade y'u Rwanda muri Washington DC. Ya namba uno, bimeze bite? Ni ku gasobanuyefilms.com. Ho! Si mwantumye ibihinde by'umwaka? Aka ni akazanye. Muri iyi minsi tugiye gukora filimi. Abantu mufite abonema n'abatayifite, nababwira ngo muyigure bigishoboka byihuse, kuko mu minsi iri imbere n'ukuntu rega tuzagira dutya noneho webe aba bose ni abamenyemo amafaranga kugira ngo kano gahinde kakugereho. Ndetse ahantu hambere honyine ugasanga niyo ugiye muri Google ukandikamo ngo Agasobanuye Films. Bari barazengereje Sri Lanka, ni intambara yari imaze imyaka, ubundi abazi amateka, igera muri 20 na abita ngo ni ba Tigers. Barazengereje, ari intambara y'abasivile basubiranamo n'izo nyeshyamba na leta. Ni intambara yamaze abantu, bivugwa ko abantu bagera ku 100,000 bahasize ubuzima muri iyo myaka igera kuri 26 iyo ntambara yamaze y'inyeshyamba ziyitaga ngo ni Tigers. Birahagije kuba nabemerera kwinjira mu gihugu pe. Identity के लिए। Ariko se nzagaragaza nyuma gute ko mwinjiye mu gihugu? Mwahageze gute ko mwe nabemerera mukinjira, ejo n'abandi bakabafata mu mukwabo, bakabaha ibyangombwa bihimbano, tubahindurira amazina, n'amazina yose tuyahindure? मुझे मेरा नाम बहुत Njye nkunda izina ryanjye, ntabwo mugomba kurihindura. Hano hari uwabyanze. Afande aramubwira ati: "Ngiye kubahindurira amazina, mbakorere ibyangombwa ko muri Abahinde, muze mwiturire mu gihugu nyine gitemba amata n'ubuki, ntazagire n'umenya ibyanyu." Uno mugabo aramubwira ati: "Izina ryanjye ndarikunda, ntabwo ibipapuro bibemerera ko ari Abahinde, nta kibazo na kimwe bafite, gakondo yabo n'abakurambere babo bakomoka mu Buhinde." Amabandi yinjiye mu Buhinde. Noneho tuvuye 2009, tugarutse uyu munsi wa none turi 2025, hashize imyaka ingacu biciye. Ariko nutadufasha mu masaha 24, barakoherereza imitwe yacu twese abatuye. Bino ntabwo ari byo Satiyamuriti uri kumva, ariko ati tugaragariza isi yose ko igihugu cyacu cyateye imbere, kandi koko buri Buhinde bwateye imbere cyane, bwamaze guca ku Buyapani mu iterambere.